Hello, hello, muraho neza, nshuti zanjye, bakunzi banjye, abo tumaze igihe turi kumwe uyu mwaka utambutse. Uyu munsi ni tariki ya 1 z'ukwezi kwa mbere, twinjiye mu mwaka mushya. Reka rero nshimire buri muntu wese wabanye nanjye, twagendanye mu rugendo rutoroshye rw'uyu mwaka urangiye, mvuga ngo Imana iguhe umugisha, Imana ikugirire neza, Imana ikwishimire aho muherereye hose. Ni ukuri ni iby'agaciro. Mfashe uyu mwanya rero nshimira abantu bafashe umwanya wabo. Buriya muri ubu buzima umuntu nakubwira ngo ndagukunda, uzajya ubiha agaciro, ujye ubiha agaciro, kubera yuko ijambo ndagukunda ntabwo ari ijambo ripfa kuza gutyo gusa, sibyo? Buriya umuntu ajya kukubwira ngo ndagukunda yabanje kubitekerezaho, yabanje kubyiyumvamo. Rero ndashimira buri muntu wese wabashije kumbwira ngo ndagukunda. Imana iguhe umugisha, nawe Imana izaguhe abagukunda, iguhe abagukunda, iguhe abakwitaho, iguhe abantu uvuga bakakumva, sibyo? Mbifurije umwaka mushya muhire, mbifurije amahoro y'Imana, mbifurije kugubwa neza. Ni ukuri abo bitameze neza, Umwami Imana nyir'ibihe, Imana itarobanura ku butoni, Imana itureberera, Imana ivuga bikaba, Imana izi buri nguni ya buri muntu wese, Imana izi umubabaro w'umutima wa buri muntu wese, niyo nsabye, kuko niyo iturebera aho twebwe tutareba. Ubu aho uri ntabwo nzi ikibazo ufite, ariko Imana yo irakizi, kandi ifite n'inzira igomba kunyuza kugira ngo ibashe kugutabara, ibashe kukurengera. Nkunda kubwira abantu nkavuga ngo ahari kurira kwararira umuntu, ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Birashoboka ko waba uriho urira, ntabwo nzi ibiriho bikuriza, ariko nagira ngo ubwire ngo Imana yo irabizi. Imana izi ikikuriza, Imana izi umubabaro wawe, Imana izi agahinda, Imana izi amarira uriho urira. Imana idakiranirwa rero ikurebe neza, ikurebe neza, igutabare, ikurengere, iguhoze amarira, ikubere igisubizo, ikubere umutabazi, ikubere umurengezi. Ndabashimiye bakunzi banjye mwese aho muherereye, buri muntu wese wabashije kwideclara akavuga ngo ndagukunda mama Derek, Imana iguhe umugisha. Urukundo rero, urukundo ntabwo nabona.